njye ntago bindeye cyo nshaka no kurya. Ni umuntu atameze nabi. Sha mukuru wanjye sigaye suzuguritse. Basigaye baguhindura ruhuru akakumenaho amazi isabune. Ibyo ni ibyanyu. Ariko mukobwa uri umusazi uri iki? Urabona ibintu ukoze? Ariko ubundi uri igicucu urwara mu mutwe umeze ute muri wowe? Nora. Mbabara nuko. Sa! Mbabara se nkubabarira iki? Ntabwo nari nakumva. Ntabwo ziba. Ntabwo wari wambonye se wari uri kureba iki? Ariko ubundi urareba. Ugira amaso. Wazagurishije kimwe mu byo ufite ukabureba icyo ugura mu maso yawe. Umuntu azatesha abantu umutwe. Umaze kurambirana muri uru rugo. Umaze kurambirana muri uru rugo ubimenye. Aho ugeze noneho ntesha umutwe. Nora ni ukuri ntabwo nabishakaga mbabarira. Ndakubwiye ngo ziba. Ntabwo wabishakaga se ubikoze utabishaka. Ariko urumva wifuza iki mukobwa? Urumva umaze kubyimba umaze kugira ahantu ugeze. Mbese agasuzugura kabaye kose ku buryo usigaye unamenaho amazi. Nora ntabwo nari ngambije kukumenaho amazi rero. Ariko ubundi urashaka iki? Urifuza iki? Urashaka intambara noneho uyirebe. Uko uyitangije ni ko uzanayisubiza. Nora ntabwo rega ngamije intambara zo muri uru rugo rwose. Urifuza iki? Urashaka amahoro? Amahoro ni aya ngaya sinyabonye.
Dina, bitte. Urebo. Dikono urimo urareba ubuntu bwo. Kigeme. Burase kubusobanukirwa. Ndikubusobanukirwa. Ariko ndibutse. Mbona ngo nzi ko uciriritse bingana no gutya. Ora nko tabishaje. Ndari kugafata. Kacime na hari amazi kakani. Namara kukaniga kagaheza no kuvuka. Ubanje na bishaje. Nibyo wivugisha Nora buri munsi urabyivugisha. Nora I mean tina nzamuhemukira muhemukire sibagatura guhe mu ishyamba niho nzagasubiza bamugerere sori kongera gushya uriya mukobwa ndabizi yaranshotoye kuva kera ari umuntu wanejeje n'umutwe abamakana banza kanikurikira ariko ningendo none reba umuntu batoraguye mu ishyamba asigaye gusuzugura kanakumena mu mazi bameshemo amakariso bagize gute ukuntu njye yabikoze numvaga ariko nawe uri bubikore yari yanabimbwiye rwose nora ni kazi ndakamena amazi ngo amazi ngo ibyo akirirwa akivugisha ngo kazaniga none cyane rwose banzo witiranya utamuzi sibyo baravuganye kandi imitsi uhaye bari ko usamutwara igesiko wawe baraguza utwaye kisi we nakubwiye ngo tegereza uzabona kugira na n'impamvu yo kurwa ngiye mvugana nawe ngo byanze gutya ngo byanze gutya nge nawe ugiye kuba gutya na gutya ye nagera ngo nkubwire gutya tso Emi narabikubwiye mana nabwiye ngo tuzongera duhure ahantu hose wajya muri iki gihugu n'ahantu ushobora kunshikira nagushatse nahita nkubona ngiye kandi gira vuba nokumeza ukunesha umutwe nawe ibyo ndi murabizi sha eri babarira rwose eh nanye muri iyi minsi nayo bise kandi nawe urabibona ko ibintu bitameze neza ntabwo naje muri uyu mujyi kubara mana amazu mfite ibintu byinshi byo gukora nkeneye amafaranga yanjye Abiso n'ubundi ufite bore telefone n'aba bishire ibyo byose byo mu. Ubuse ko mbona uri aho ngara n'ikintu ufite. Uri n'ikintu umuntu yagukura. Kurabizo nkweto vuba vuba. Gira vuba vuba. Ndavuga kandi abizo ko nta mikino. Toka vano vuba vuba. Ubu ngubu turarangijanyije. Uri kumva? Rangizanyije witonde kandi umenyeze ko nandi hantu tuzahura banyumva neza uzirinde ko duhura ntazabura kwihangana kwanjye Thank you.
Nino, wambuka amazi yo kunywa. Wajya twayihereza nk'amabutite. Mwakire. Nino, urakoze no kuri Imana iguhe umugisha. Tonde Tina, numva urimo urarotaguzwa. Ni mama wawe wahamagaraga cyangwa ni mama wacu? Yego Nino, ni nyoko. Erega ni mama wanjye. Nyoko nawe, amahero. Nta n'isoni. Mbabarira byari bincitse. Ako Tina, njye ndi kubona uri kumbeshya. Wambwije ukuri. Ese ubundi Nino, utekereza ko mbaye ndi uwuvuga? Ari wowe nabwira ibyanjye? Umva wabwira nde? Ushaka kubwira Nora? Nta n'umwe muri mwe nawubwira. Wa mugani wanyu ntajya kubibwira cya gihe uri umwantoraguyemo. Ko ari we muryango ufite se. Kabara nacyo muvandimwe wanjye. Sure. Ngano no ngashogosha urujye kubibwira igihuru. Ugende giture ibibazo byawe n'undi wa mugabo. Erega aranyigiraho umwana mwiza ukagira ngo arankunze. Usugamo bwabo ndabuyobewe. Sundi nzaba muri ubu buzima kugeza ryari. Kandi wasanga hari abantu bo mu muryango wanjye bankunda bambuze. Nakubaza ko napfuye. Ngomba gushaka papa, nkamenya neza impamvu yishe mama, nanjye akanyangiriza ubuzima bigeze aha ngaha. Ya, ngomba kumushaka. Biba bigoranye sha murumuna wanjye. Nakugorana sha. Uzi iyo wicaye nk'ari uri muri fatira nk'agacupa ibintu byose babyibagiwe. Umva ngutereza. Uzi ko nasanze Tina arimo ararota yabize ibyo arimo arahamagara ngo mama. Mama wande? Ntumbaze uwo yarotaga uwo ari we. Gusa namubajije arambeshya ngo ni mama wacu we. Ako Nino, hari ikintu njya nibaza kimwe kuri uriya mwana nkamwibazaho. Uriya mwana buriya mukuza hano urabizi ntabwo tuzi aho yavuye, ntituzi imibereyeho. Buriya na mama yapfuye pe atazi ngo aturuka he, atazi ngo aba he. Mbese yahoraga avuga buri kanya nzamubaza ibi n'ibivamo. Buriya se twamenya amakuru ye gute we n'ibintu tumukorera? Amakuru azaduha kubi no kubwiza. Rero Nora, sha umva, mbona ko kuyatubwira byo bitoroshye. Ahubwo mbona twamwigiraho inshuti, tukamufasha imirimo, tukareka kumutoteza, nyine akayaduha. Ngiye kwanze nta nubwo nzamubembereza ngo byagenze gute, ngo bimeze gute, ngo na gute. No, amakuru agomba kuba amakubi no kubwiza. Uri ko byumva? Ahubwo jya nasubiza amazi nkwe kuko nzabigenza. Aya na none, reka. Akujya wibuka ko na Tina nawe ari umuntu. Mese wowe kwejeje ariko ni iki gikora gituma ugikora ko ari umuntu? Oya, basereka mubwire ubundi buryo tuzakoresha kugira ngo ibyo ngibyo bitazapfa. Reka tuzabaze Ntuza, reka tuzabaze Patrick amakuru ye. Hamwe na Peace, njya mbona bagendana cyane. Umva mubwire, ibyo bitinda ni byo dushaka. Nta nubwo nshaka kubyumva amatwi yanjye, uri kubyumva? Kandi reka nkubwire Nino, kandi ubu ni muri mbikubwira sibyo? Ibyo byose ugendamo uzabyishimira, cyangwa wowe wumva ubinezerewe mu buryo uzasanga mama yaramwanditseho.
ari ku mitungo yacu, nta hantu uri bujye kubariza, uri kubyumva? Ugenda hariho hose uri ya mukobwa arimo ntaho ushobora kumucikira, nibwo uzongera ukambwira ibyo byose uri gutekereza. Ahubwo se umva nkubwire, nibutse akantu, nta kuntu twabireba kuri telefone ko ari mwiranga bimerere yacu. Ibyo birakureba uzabireba. Wenda wanamenya, wanatekereza umutwe wawe ukamenya iki cyo gukora, ko ngiye amazi no kurambirwa kwirwa nkubwira. Urambuka, ndabirambiwe.